ntumwa y'Imana apotre ariko kandi ntekereza ko nyine n'Imana iyo yabyemeye hari kibigira ngo iyigishe mu isi y'umwuka cyane ko nyine ntumwa zo ntago zitinya gufungwa yewe no gupfa hari nabapfiriye ubutumwa bwiza buri hari kimana ishaka kwigisha nabandi ba muri munsi natwe twinjira mu muhamagaro ya apo mu magambo makeye kwiga kunyurwa n'iby'Imana itanga icyakabiri kutajya mu muhamagaro abantu bashyize igifi imbere ahubwo bashyize ubwami bw'Imana imbere nibyo byaba byiza nizo nama nabagira naho nibitabi byo bamwe baragongana n'amategeko abandi bagongane n'abantu badakishijwe kuko dukurikirwa n'abantu bamwe bakishijwe abandi badakishijwe rero iyo umuntu adakishijwe naguhibye nkugura ntibikunde arakujyana mu nkiko so inkiko nazo rero zigukanire urugukwiriye hanyuma kandi ntekereza ko ibizo nama nibazumva nk'intumwa y'Imana mbagiriye mw'inama biraza kubabera byiza kurushaho kandi Imana izirikana abantu bayo menshi ngira ngo baranavuze bamujyana kwa Pilato baravuze ngo nabamwe amaraso ye azatubarweho n'abana bacu uyu munsi ngira ngo murabizi ko igihugu cya Israel gihora mu ntambara kigira abanzi benshi rero ari cyo biba bisobanuye mu isi y'umwuka icyo kintu cyarambabaje cyane ku bantu ba discussing ibyo batazi burya iyo utazi ikintu uraceceka kuko kuba utakizi suko kiba kitabaho hanyuma ariko kuko ari go rwego bariho Imana navuga ngo ibababarire kugira ngo batajyaho umugayo n'urubanza rero icyo kintu cyarambabaje ikindi cyambabaje nuko hari abantu baje banyagirwa ngira ngo warabibonye nawe waranyagiwe kandi baje banyagirwa muza munyagirwa ndavuga oh aba bantu kuki banyagiwe mana Imana irambwira ngo nagira ngo nkwereke ko nduwite kuri muri wowe umugambi wanjye udapfuba so rero mbonye abangira gukurura amafoto y'intumwa z'Imana zijya kuburana i Roma n'ahandi no mu bindi bitandukanye so ariko icyaba cyiza hamwe n'umwuka wera uko twaganiriye nuko yahita yibo ku muhamagaro agatangira kwinjira mu muhamagaro atangira kwimika abatambyi agatangira gushinga insengero nkuko byari mu mihigo ye hanyuma business burya y'umushumba yo uyishyira hariya ikaba ifite abayishinzwe ariko wo kwinjira hehe mu muhamagaro rero ndumva ibyaba byiza nuko bibaye arekuwe yakwinjira mu muhamagaro kuko n'umukozi w'Imana kandi twese twemera ko Imana yamuhamagaye bitewe n'ibintu byinshi yagiye yubaka n'ibindi twinjiye mu muhamagaro dusanga yarubatse ngira ngo hari n'ubuvumo bwitiriwe yongwe uzaze tujye kubusura tuzajya bwo rero Irembo Ryera TV Irembo Ryera TV amahoro y'Imana nkuherereye hose ku isi niburi mu gitondo gire gitondo cyiza niburi nimugoroba nkwifurize umugoroba mwiza nge ndi hori ngiye kugira umugisha wo kubana na Pastor Evode intumwa apotre na bishop oya ni intumwa gusabira apotre apostle apostolique mu mwambaro mushya wa apostle muraho neza bwana apostle bo turashima Imana ngira ngo nawe uri kubireba amavuta ni yose y'Imana maratemba no mu misozo y'ubwanwa no mu myenda hose turimo turakorera Imana mu gihe gikomeye kandi dusiza amavuta yo kwamamaza ubutumwa bwiza bw'ubwami bw'Imana yego amakuri imitsi mumeze mute ya turashimira muri mumeze uti turashimira Imana kandi namwe turabashimiye ko mwatugiriye icyizere mukaduhamagaza kuri izi kamera twitabiriye ubutumire nongeye kwishima kuba ndi ku Irembo Ryera TV hanyuma na Zamuka TV ya ikatanye ikiganiro wo dusenyera Imana mbere yuko ngira ibindi ngenda nkubaza ya Mana turagushimiye mu izina rya Yesu Kristo bana natwe muri iki kiganiro imbaraga zose z'abadayimoni ibitavuga Imana biceceke kandi umwuka wawe abane natwe dusengeye umuntu wese uzadukurikirana kugira ngo ahabwe umugisha nawe tubisabye twizeye kubwo umwami wacu Yesu Kristo amen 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 Pastor kuva atangira umurimo
ubu umuri mu mashe kumera gute yemeruka tukwimika tukwambika umwambaro w'ubwa poso ndetse n'amavuta ese umwambaro w'ubwa poso wakire yote wowe ubwawe bo ubwanje numva ko ari umwambaro wo guca bugufi cyane kurenza uko nacaga bugufi ngira ngo nawe umpamagara wumvise ko ikirere cyahindutse nicyo koroha umuntu akumvira ijwi ry'Imana cyane kurenza uko yaryumviraga hanyuma icyakabiri ngira ngo wari uhibereye byarabaye n'Imana mu iteraniro irivuga iciye mu kanwa k'abahanuzi ko ari ibikoze rero iyo ariyo yabikoze ibifite n'ikigendereye kuzakoresha uwo muhamagaro wacu ibiduhaye ariko kandi ibiduhaye n'andi mavuta mashya y'ikindi kirere cyo gutegeka wa kuva wakambara umwambaro bwa poso kugeza ubu umurimo wagaze gute bo turi gukorera Imana bari hanze bari kuduhamagara tukabasengera bitangaza biri gukoreka ndumva nejo hari uwashimye Imana yakiza umugongo twasengeye hari wenda nibiba ngombwa tuzamurarika aze hano kuri kamera yitangira ubuhamya by'ibyamavuta ari gukora so amavuta rero burya nyirayo ntiyivuga ahubwo abakorera nibo bavuga ibyo ari kubakorera so rero tugashimira Imana ko nanone kandi yaduhaye imbaraga zidasanzwe mu buryo bwo gusenga n'ubu turi mu bihe byo guhamagara Imana ya tumeze neza rero mu mana bijyanye n'amacumu n'imiheto by'umwanzi byo ntago byabura ariko kandi mu rwego tugezemo n'urwo guhashya amadayimoni ngira ngo maze gusengerwa natangaje ndi kugatuti ko tugiye guhumagiza abazimu paka bamanitse amaboko niyo ntego rero nta kindi no kwamamaza ishimwe rya duhamagaye ku munsi w'imikwaho ukigera mu rugo wasanze umuryango wabyakiriye gute kuko bari basanzwe babizi family aho mvuka naho nashatse no mu baturanyi so bari basanzwe bazi Imana iri muri nje ntago byabatunguye ahubwo barambiye ngo warukuye kubihabwa gatatu bibaye ari ibikunda kubera ko ibikorwa umuntu abakora Imana imukoresha biba byivugira so rero muvoma ni nziza benshi bari no kunsengera kugira ngo Imana inkomeze mu muhamagaro mushya umurimo uri kukorera hagana he ku bantu bashaka ko batarwanya cyo kiganiro cya mbere cyo kwimikwa bakaba bagiye kubona iki ngiki uyu munsi umuriro uri umurimo uri kukorera he kugira ngo uwagukenera ndetse n'uwashaka kwifatanya nawe mu bihe by'amasengesho abashe kuba yahagera bo turi gukorera umurimo mu karere ka Kicukiro kandi nyine wadukenera ni kuri 0708289885 ibindi bisobanuro akabihabwa kuko biba ari umwihariko w'abantu bashaka gusenga kuko turashaka abantu bashaka kubohoka ntabwo turiho ngo wenda twamamaze ngo turahanaha kuko umuhamagaro wanjye utandukanye n'uwo bamwe njya numva bahamagara ngo ngwino ngo ngucakire ngo ugire gutya oya ni umuntu usobanukiwe Imana ushaka Imana kuko ntabwo turi gucakiza ahubwo turi gushaka ko abantu bihana bagakizwa bagataha mu bwami bw'Imana. So rero uwadukenera ni ibisobanuro bindi ni kuri iyo nimero haba hari abadiakoni babishinzwe bakabayobora kuri telefone kuko njye mba nagiye mu zindi nshingano zindeba mu muhamagaro w'apostolike. Uyu munsi mugenzi wawe Aposto Yongwe arasomerwa niki ikirere cy'umwuka nkawe apotre mugenzi we kiri kukwereka bo mu byukuri ikirere cy'umwuka abashumba bose muri uyu mujyi wa Kigali bemera umwuka wera batarwanya Imana bari kumavi basenga nanjye ndimo dusengera intumwa y'Imana apotre Yongwe cyangwa se Harerimana Joseph so rero ariko nanone nkatwe twiga iyobokamana twiga teolojia kindi n'amategeko tuzi cyavuga nicyateganya ntabwo bari byiza gutangaza ibintu wenda bikiri mu nkiko yari inkiko turindira icy'ubutabera bw'u Rwanda buri butangaze nicyo kiba ari gikuru cyane kuko ubutabera nabwo bukorana n'Imana so rero biba byiza iyo tujyanye mu murongo neza ariko twese uko tungana icyifuzo cyacu nk'abashumba nk'aba apotre nk'abahanuzi nuko leta y'ubumwe yareba n'ubushishozi ikarekura umushumba akaza gakorera Imana cyane ko yihanishije benshi ikindi yateye motivation urubyiruko benshi batandukanye bakorera Imana natwe murabona ko imyaka yacu nubwo tuzamuwe mu ntera hari byiringiro yagiye duteramo
kugira ngo dukomeze abandi. So rero icyifuzo cyacu twese nuko yaza kurekurwa. Ariko kandi mu mwuka ubwo icyo urukiko ruratangaza nicyo umwuka arabayemeye. Kandi ni nacyo ubutabera buraba bwatangaje. So rero Imana njye mu myizerere yanjye ikorana n'inzego z'ubuyobozi. Kuko hari igihe kimwe njya guca mu murenge, njya kurahira mu murenge, nagiye nasabye Imana itariki. Iyo tariki Gitifu nawe abari yambwira ngo nzagusezeranyaho. So ita mbona ko hari ahantu ubuyobozi buhuriye n'Imana hamwe n'ibyanditswe byera, kuko njye ndi umwapotre wasomye Bibiliya kandi n'ubu ugisoma Bibiliya. Ariko icyifuzo twese ngira ngo namwe nk'abanyamakuru murabizi ko iki kibuga hari uburyo yagishyushyaga, hari ibyo twamukuyeho, nubwo abantu benshi bareba kuri kote y'ibibi ariko haba hari n'ibyiza umuntu yakoze. So rero ngira ngo yahaye akazi Abanyarwanda, ashinga televiziyo n'abandi yarabasengeye, nubwo wenda harimo bimwe byamujyanye mu nkiko n'ibindi, ariko turabahamya ko ibibi yakoze ntabwo birusha imbaraga ibyiza yakoze. Ariko kubera ko abantu dukunda gufokasinga ku bibi cyane, byatumye ibibi bihabwa imbaraga cyane kurenza ibyiza. Kubera ko burya amata yari mu gikombe agagwamo akantu gato k'umukara cyangwa se kaka katari keza, ntabwo umuntu aba kibonye ya mata, ahubwo abona ka kandi k'umukara gusa konyine, ariko ntiba bisobanuye ko atakiri amata. So rero nicyo navuga ku ntumwa y'Imana Apotre, ariko kandi ntekereza ko nyine n'Imana iyo yabyemeye hari kibigira ngo iyigishe mu isi y'umwuka, cyane ko nyine intumwa zo ntago zitinya gufungwa yewe no gupfa, hari n'abapfiriye ubutumwa bwiza. Buriya hari ikimana ishaka kwigisha n'abandi ba muri munsi natwe twinjira mu muhamagaro. Aposto uyu munsi Aposto Yongwe aramutse atashye nkuko bamwe tubiteka cyangwa tunabitekereza tunabyifuza mu mitima yacu, wowe ubona yakomeza gukorera Imana cyangwa yava mu murimo kubera kubw'igisebo n'ibyo bamuvuzeho agashinga izindi business ku ruhande? Ndabaza we ku giti cyawe, umva yakomeza gukorera Imana cyangwa yashinga izindi business ku ruhande akava mu byo kuba apotre? Jye wenda nkurikije ibyo naganiriye n'Imana sindakoresha ibitekerezo byanjye, ahubwo wenda ndakoresha ibyo Imana yanganirije kuri we. Imana iramushaka mu muhamagaro kurenza ibindi byose. Business ni nziza ariko umuhamagaro ku mwanya w'imbere. So ntekereza ko no mu isomo twese turi kwiga nuko kudeviya umuhamagaro biricisha. Kuko nkurikije ndi kumusengera, narize amarira menshi ndamusengera, kuko nkimara kumubona muri uriya mwambaro bamufashe twumvaga ari ibintu wenda byoroheje biraza kumara kanya gato, ariko mubonye muri uriya mwambaro ntangira gukurura amafoto y'intumwa z'Imana zijya kuburana i Roma n'ahandi no mu bindi bitandukanye. So ariko icyaba cyiza hamwe n'umwuka wera nk'uko twaganiriye nuko yahita yoboka umuhamagaro, agatangira kwinjira mu muhamagaro, atangira kwimika abatambyi, agatangira gushinga insengero nk'uko byari mu mihigo ye. Hanyuma business burya y'umushumba yo uyishyira hariya ikaba ifite abayishinzwe, ariko wo kwinjira hehe mu muhamagaro. Rero ndumva ibyaba byiza nuko bibaye arekuwe yakwinjira mu muhamagaro. Kuko ni umukozi w'Imana kandi twese twemera ko Imana yamuhamagaye bitewe n'ibintu byinshi yagiye yubaka n'ibindi twinjiye mu muhamagaro dusanga yarubatse. Ngira ngo hari n'ubuvumo bwitiriwe Yongwe, uzaze tujye kubusura tuzajya. Bwo rero ndumva n'ukujya mu muhamagaro mu yandi magambo. Ese Aposto Evode, we ku giti cyawe ubona Aposto Yongwe akomeje agafungwa, ni iyihe ntama cyangwa se n'uruhe rugero rwaba ruba rutanzwe muri sosiyete nyarwanda? Bo akomeje gufungwa ngira ngo icyo byaba bigaragaje nuko nyine ubutabera bwaba bwakoze ibyo bushinzwe, ariko kandi kuko ntari umunye politike nkaba ndi umu apostolike cyangwa se pastor nkuru umurimo wivuga butumwa, ntekereza ko naho hari yaba ari kuvuga ubutumwa bwiza kandi ubwo igihe cye cyaba kitaragera ngo Imana imubohore. So hanyuma
nuko mbyumva isura yo byatanga biterwa n'uwabyumva kuko bamwe bari mu gisata kimwe n'abandi bari mu gisata kindi kandi buri wese agira imyumvire ye buri wese yabyumva uko abishaka ariko nkanje mu ruhande rwanje nuko mbyumva bamwe mu bapusu cyangwa se abapasteri dufite hano hanze bigenda bikomeza kugorana akantu k'amaturo kagiye kabagonga ese iyo wumvishe nk'abapasteri bakishaka kwaka amaturo muri buri buryo bushobora kuba bwarafunzwemo umuvandimwe wanyu aposo yongwe ku bwawe nihe nama ubagira wasubiramo ikibazo neza kukubwira ngo nari nkubajije nanyo ndi kuvuga nari nkubajije ngo ese iyo wumvishe nk'abapasteri bagenzi bawe bagikoresha buri buryo nk'ubwafungiwe aposo yongwe ku bwawe nkawe intumwa dore kuje no mu muhamagaro bwa aposo vuba iyi nama ubagira bo inama wenda sintekereza ko amaturo afungisha abantu ahubwo ntekereza ko uburyo ashobora kwakwamo aribwo bushobora gubera abantu ingaruka mbi icyo nabwira aba pastor aba reverend aba bishop naba aposo bagenzi banje nuko twarindira iby'Imana ikora kuko Imana yaduhamagaye nayo tuzirikana yego so kandi nekereza ko mu bwami bw'Imana bibiri ravuga ngo nta wa mu musirikare ngo yitunge mu bwami bw'Imana rero turabasirikare batorejwe mu maraso y'umwana w'intama w'Imana yaduhamagaye ni nayo tubeshaho so uburyo tubeshaho rero budafite n'inkomyi busanzwe buriho n'ubundi umurongo kuva kera Imana itunga abana bayo uko umubyeyi n'ubundi atunga abana be nagira inama abapasteri rero kutirwanirira ahubwo bakarindira kurwanirirwa n'Imana uko Imana yirwanyiriye umuntu imurwanirira neza sinzi niba wenda wari wambona nza kuri kamera sa nabi ntabwo ndaza hano sa nabi kandi nanone nta uratanga ikirego ko namuriye miliyoni ze z'amafaranga cyangwa z'amadolari kwiga kunyurwa rero ni byiza ku bantu b'Imana cumba benshi bajyamo bazi ngo ni ibiryo ariko habamo n'ingumi n'imigeri habamo no kwangwa habamo no gusonza habamo no kuvugwa nabi so rero ntekereza ko igihari ni ukwiga kunyurwa niba Imana iguhaye igihumbi ukavuga ngo nicyo yari yangeneye hanyuma abinjiramo rero ubwo mvuze ku banyamuhamagara abinjiramo rero bazi ko ari ikibuga cyo kuriramo no kugipfiramo bazagipfiramo kubera ko ubu iki gihe tugezemo ntabwo ari igihe cyo gukora amanyanga mu izina rya Yesu ni igihe cyo kuvuga Yesu hanyuma wamuvuga neza nawe akaguha igihembo gikwiriye abamuvuga neza ngira ngo wageze kuri biriya birori wabonye uburyo abantu bari bahuruye bavuga bati uyu muntu w'Imana turamuzi neza bamwe banzi ndi mu buvuma abandi banzi ndi mu butaya abandi banzi ndi mu cyumba cy'amasengesho hari nabaje bavuga bati reka tuze turebe iby'Imana igira gute ikora iteraniro ryasoje Imana iri kwivuga mu kanwa k'abahanuzi nibakurikirira video so rero ni ukuvuga ngo ni inama ebyiri mu magambo makeya kwiga kunyurwa n'iby'Imana itanga icya kabiri kutajya mu muhamagaro abantu bashyize igifi imbere ahubwo bashyize ubwami bw'Imana imbere nibyo byaba byiza nizo nama nabagira naho nibitaba ibyo bamwe baragongana n'amategeko abandi bagongane n'abantu badakishijwe kuko dukurikirwa n'abantu bamwe bakishijwe abandi badakishijwe rero iyo umuntu adakishijwe naguha ibye nkugura ntibikunde arakujyana mu nkiko so inkiko nazo rero zigukanire urugukwiriye hanyuma kandi ntekereza ko ibyo nama nibazumva nk'intumwa y'Imana mbagiriye mu inama biraza kubabera byiza kurushaho kandi Imana izirikana abantu bayo ese pastor sinzi reka mbere kumva kuri kino kibazo cyawe ninjira mu kindi kibazo cya kabiri reka mubaze ngo kuva wakimikwa kugeza ubu ngubu iki cyakubabaje ku munsi kuva ku munsi wimikirwaho kugeza ubu ndetse kikanagushimisha bo ndahera ku cyanshimishije nuko Imana ivuga igasohoza kuko buriya nubwo wabibonye nta mafaranga ahagije jyewe mfite ngo wenda narabiguze kuko hari ababigura ngira ngo murya mubyumva bakabyishyura amamiliyari nashimye Imana rero ko ibyo yambwiye ndi mu buvumo ndi no mu butayu yabisohoje kuko ubundi imvugana nanjye yambwiye ngo nzakugira uyu nanone nyuma yaha nzakugira uyu n'uyu kugira ngo ubutumwa bwiza
ubwamamaze budafite inkomyi. So hanyuma ikindi cyanshimishije nuko Imana dukorera ni Imana izirikana, ni Imana y'inyangamugayo. Hari abantu benshi bavuga bati Imana ntivuga ntinakora. Ndi umuhamya w'uko Imana ivuga ikanasohoza. Rero icyo cyaranshimishije kubisezerano ry'Imana rishobora gusohora. Nubwo risohoye mu gihe kigoye ko nubwo ubona batwimika twebwe ariko ntabwo turi kwishimira uyu muhamagaro cyane nkuko byagakwiye ko tuwishimira. Ko turi kwinjira mu gihe gikomeye gikakaye aho itorero ry'Imana riri kunanizwa mu buryo buhambaye. Rinanizwa na Satani kuko nawe igihe cyamurangiranye. Ariko kandi nanone tukabyishimira kuko Imana yabonye ko turabo kwizerwa ikatugabira umurimo wayo. Mu byukuri nkanje mu ruhande rwanjye nubwo mwabonye wenda ibiganza by'umuntu bindamburwaho n'amavuta ansukwaho ya Elayo ubundi Imana yari yaranyimitse kera. Ariko umuntu nawe aza gushiraho umugambi w'Imana akadomo ko ari Imana ikoze ibikomeye. So rero njye w'ikinshimisha nuko Imana yavuganye nanjye ikaba yarakoze ibyo yavuganye nanjye. Byabura abanyeshya ari babirwanya bati yavugiye ariko it's okay. Ibyo ntabwo nsubizanya nabo kuko njyewe mfite uko mpagaze mu isi y'umwuka n'uko mpagararanye n'ijuru. Hanyuma rero ibyambabaje rero mu muhamagaro nimikiwemo nuko nababajwe n'abantu bamwe bandika batakurikiye n'ikimana ivuga. So agahubuka gusa we agahita avuga ngo ibyo twamenye nibi we akajyana muri sense y'abandi kandi ubundi icyaha ni gatozi. Kandi ngira ngo wari uhari Imana yari irahirira avuga ngo umuntu uzagutunga urutoki azaba ari mahangana nanjye. Bitari uko ndi Imana ahubwo kuko Imana iri muri njyewe. Uwo muntu rero nkababara kubera ko impamvu atazi ibyo atuka ibyo ari byo. Yesu yarababa yari ku musaraba aravuga ngo data ubababarire kuko batazi icyo bakora. We yarazi ko ari kusohoza umugambi wa se. Ariko abandi bateye amabuye abandi batera inkota batazi ko bari kwirahuriraho amakara menshi. Ngira ngo baranavuze bamujyana kwa Pilato baravuze ngo nabamwe amaraso ye azatubarweho n'abana bacu. Uyu munsi ngira ngo murabizi ko igihugu cya Isiraheli gihora mu ntambara kigira abanzi benshi. Rero hari icyo biba bisobanuye mu isi y'umwuka. Icyo kintu cyarambabaje cyane ku bantu badiscussing ibyo batazi. Burya iyo utazi ikintu uraceceka kuko kuba utakizi si uko kiba kitabaho. Hanyuma ariko kuko ari rwo rwego bariho Imana navuga ngo ibababarire kugira ngo batajyaho umugayo n'urubanza. Rero icyo kintu cyarambabaje. Ikindi cyambabaje nuko hari abantu baje banyagirwa ngira ngo warabibonye nawe waranyagiwe kandi baje banyagirwa muza munyagirwa ndavuga aba bantu kuki banyagiwe. Imana irambwira ngo nagira ngo nkwereke ko ndi Uwiteka uri muri wowe umugambi wanjye udapfuba. So rero mbonye abantu ukuntu banyagiwe ngira ngo bampa n'umwanya ngo nshime wumvise ko mpita mpera ku bantu ndavuga mwanejeje. Icyo kintu cyankoze ku mutima kiranshimisha ariko kiranambabaza ko nabonyemo abakecuru wabonye ko hari harimo abakecuru n'abasaza baje n'utubando batireka dushyigikira umwana wacu baza banyagirwa mu mvura yari imeze kuriya. Icyo kintu rero cyankoze ku mutima kiranshimisha mu ruhande rumwe ariko nanone kirambabaza kuko nabonye ukuntu abantu batitiye cyane kubera imbeho yari ihari. So rero numva nibyo bintu byaranzuriye munsi ariko na nyuma yaho numva ndi mu mashimwe y'iby'Imana igiye gukora kandi wabonye ko dusigirwa kubwiriza ubutumwa bwiza mu mahanga yose. Ni gihe rero ngo dutangize umurimo w'Imana ku isi yose dufungure umurimo w'Imana abantu basenge abanyaburayi batwitegure hanyuma nabo muri Afurika batwitegure no kuvuga ubutumwa bwiza tukamamaza ishimwe rya duhamagaye tugasibura amayira yasibamye no guhumanura amariba yagiye agwamo imyanda iyo myanda ituwemo nabandi. Numva nuwo muhamagara ubundi ngiye mpamagariwe. Ejo bundi sinzirimba warabonye urwandiko rwanditswe n'itoro rya ADEPR ruvuga ko rwafunze abanditse inkuru z'impimbano mu minsi yashize bashaka gusebya idini ndetse bashaka gusebya n'umuvugizi wa ADEPR Ndayizeye Isaie. Izo nzandiko wabarazibonyeho? Bo ntago nazibonye wenda kuko atari njye wazakiriye ariko nabonye kuri social media wenda ziri gucicikana ariko sinazisomye. Hari ntekereza ko
nagize umwanya mutoya pe umwanya muto bishoboka ngira ngo warabibonye ko wasize mpugiranye cyane hari ibyo nagombaga gushyira ku murongo by'umuhamagaro mpamagariwe kugira ngo ngire n'abandi mpesha ububasha bari munsi yanjye kugira ngo wabonye ko hani imitswe abadiyakoni imikwa n'abarimu n'abavugabutumwa hari amaraporo twari dukwiye gushyira ku murongo kandi ntekereza ko hadaciyemo igihe kinini sinabonye umwanya rero wo kureba kuri zino saga ziri kuri YouTubers cyane ariko wenda nkawe wabirebye ushaka kumbwiraho wenda ukambaza gukurikije ibyari birimo cyangwa se nicyo abantu batangaje hatanga ibitekerezo hari bimwe mu byatangajwe ndetse byasa nkaho kanze ngusomere rimwe mu itangazo bari basohoye tangazo rya DPR ryari ryasohowe n'uruhe rwego ryari ryasohowe ni nabonye ryari ryasohotse ariko ndibona kuri televiziyo imwe ndibona nabanditse yego nabanditse bari banditseho ryari ryasohowe ni rivuga ryari ryasohowe n'umuseke rivuga ko abapasiteri babiri bashatse guhirika umuyobozi wa ADPR batawe muri yombi urwego rw'igihugu rw'ubugenzacyaha RIB rwataye muri yombi abapasiteri babiri bo mu itorero rya ADPR bakurikiranyweho guhimba inyandiko mpimbano igamije kweguza umuyobozi w'itorero rya ADPR umva ko amakuru byanga ibikunde yasohowe n'urwego rw'ubugenzacyaha RIB naho nashakaga kuko nyine biba ari byiza kuvuga ibyo duhagazeho kuko ntago twakwataka ibintu tutazi imavu n'amavuko so urumva rero niba baratawe muri yombi bakaba bari muri RIB RIB igiye gukurikirana ibyishinzwe nayo nkuko yabirahiriye hanyuma ubwo ikizatangariza abanyarwanda nicyo kizaba cyasuzumwa ariko kandi nkabona ko ubushize nababwiye ndi hano mbere yuko nibyo biba nababwiye ko si byiza kwataka umuntu uri hejuru yawe mu rwego rumwe cyangwa urundi niba Reverend Isaï ari ku ntebe yo kuyobora ADPR muri kano kanya yaba yarashyizweho na RIB nk'uko babivuga cyangwa n'urundi rwego urwo ari rwo rwose rufitiye ububasha biri mu nshingano ntabwo ari byiza ko undi muntu uwo ari we wese uri munsi y'ayo mategeko wubaha amategeko arenga izo nzego akajya kwataka ibitamureba cyangwa se akatankinga umuntu mu nshingano ze buri muntu wese mu kazi ashinzwe agomba kubaho niyo yaba ari umukarane niyo yaba asunika ingorofani yewe n'uwo mwana w'umukobwa ubona utuzaniye icyo kunywa aho ngaho nta muntu wemerewe kumukubaganya mu kazi ke ashinzwe uramutse uhuriye nawe hano aha yari ari gutambuka ukamwambura kiriya gikoresho afite itegeko rirakugonga kuko ari mu kazi ke so rero ubushize nari nabyiriye inama abo bashumba n'ubundi usibye ko baba batatwumva bo bagakurikiza ibyo bashaka nari nabagira inama mvuga ko atari byiza kuko uriyashyirwaho n'itegeko itegeko rimushyiraho umuntu wese ufite icyangombwa cy'ubuzima